bazavuga itorero nabi bazarivuma kandi naize yabyumve uretse nabo ngabo hari no mashomba bamwe bazamuvuma iteka ariko umuvumo imivumo abantu batuvumye ntabwo ari byo tugomba kugomba gukora icyo bita the right thing munagomba gukora ibyo agomba gukora kandi ashyigikiwe n'Imana niba ari cyo dukora ubwacu ugomba atari Imana idukoresheje imivumo iradufata ariko niba ari Imana yakukoresha ikintu rimwe kizaza kigira ibyo kigisenya imivumo ntabwo idufata bihinduka ibintu by'amarangamutima ariko nta kintu bitutwara amagambo azavugwa ubu tugenda tubibera kumva ngo amafaranga yabuze abandi batsinda ntabwo tubizi ibyo byose rero byarigiye tubaze guhinduka umwanda umuntu wese umukristo umupastori wese yumvaga hari byahinduka kuba abantu bashya baragiyemo ni byiza bakaza bakiri batoya nabyo ni byiza ariko ikibazo abantu benshi bagiye bibaza ni ukuvuga ngo aba barimo bose kuba baravuyemo ugasanga ku rwego rw'indembo no ku rwego rw'uturere baravuyemo bose wenda nibyo byagiye bisa naho bikakamura abantu bamwe nuko ibihe byabasize baratakaye kareba rwose n'ikoti yambaye ukabona n'iriki nyine nirya rindi ridakwiriye kumuntu ahagarara imbere y'abantu ibitekerezo n'ubwenge bwe n'amashuri ye ukabona biri hasi harimo n'abandi bari bafite ubuhamya bubi cyane bubi kabona umuntu n'umupastori ariko nawe ubwe sinzi niba yiyemeje ibintu yakoze iki yari vuruguse abantu bamubona mu bintu byose bamwe bakavuga bati uyu nguyu nawe simbizi ari nabo abantu ugasanga abakristo baravuga ngo uyu ntashobora kuma igaburo ngo ndyakire ntabwo yanshingira na n'ubwo yandabikaho ikiganza ngo ansengere ujya aranuka ibyaha ibyo nabyo byari bihari icyifuzo rero niyo yakagombye kuba ubwo bufatanye hagati y'aba mbere bari bahari nabashya nicyo cyifuzo ariko ntabwo nzi niba bizakunda bitewe n'iki kintu cy'uko uburyo bagiye bafite ibikomere byinshi bavuyeho ntabwo nzi niba bizakunda ariko nicyo cyifuzo ni cooperation ubona rero bazibanda ku biki kuko wavuze byinshi bibategereje n'ibyabaye nk'ibibazo mu itorero ubona ibyo bakwiye kuzibandaho cyane ari biki reka mbere yuko mvuga kuri icyo aba binjiye bashya ntabwo bose bafite nivo zimwe kandi ntibafite ubuhamya ndavuga kumenyekana kumwe harimo bamwe nubwo ari bashya ariko bari basanzwe bafitiwe icyizere n'abakristo ari ngo bakubwira ati uyu mushumba vrema imana ishimwe kuko n'ubundi yagiraga kwitanga yakundaga umurimo w'imana yari umuntu ukunda gukiranuka yarasengaga akunda abantu nubwo ari mushya ariko si mushya ntabwo ari kandi nubwo atabaga aho ari ariko abantu barabimenye kuko niba bakubwiye wenda uri rubavu bakakubwira bati kanaka niba wabohereje umuntu wese atangira kubaza uyu muntu se mu muzi w'iki ujya kuhagera bakuzi ku buryo bamwe bizoroha ariko hari n'undi abantu batazi ibye uwo zatugukana zajya guhinga niba utera ngo reka ntera rero ya mbere kugeza ku ya cumi mbone ko abantu bazamurijwe bazagusesengura bakwige bazahera kuri zero uwo muntu azavunika cyane kugira ngo azarebe uko yinjira mu mitima no mu mitwe y'abantu yakirwe akomeze ibyo rero bakwibandaho cyane cyane ku muntu wese utangiye imirimo agerageza gushaka amakuru ya mbere ari byo bita assessment iyo uri gukora assessment ubanza kumenya ngo iri torero ni nde rihereye rigerahe abantu ni bande bahari ese bareshya bate basabate imibereho yabo ni iyihe imyumvire bafite ni iyihe mu buryo bwose ubukure bwabo mu buryo bw'umwuka ni ubuhe ibintu bakunda ni ibihe ibyo banga ni ibihe amateka yabo ni ayahe ibyo banyuzemo cyane cyane amateka ajyanye n'itorero ibyo bishobora kugufasha kumenya potential ubushobozi buhari no kumenya ingorane uzahura nazo bitewe n'ibyo wasesenguye n'ibyo wamenye
naho ubundi muri rusange hari ibyo duhuriyeho twese abakristo muri ADEPR ni ikibazo twari dusanzwe dufite ikibazo cyacyo guhindagurika kw'inzego umuntu yakwibanda kureba kuko izo nzego nano ko zari uniform umwari aza akavuga ngo tugiye gushyiraho ibi n'ibi undi avuga ati tugiye gushyiraho amatsinda undi akavuga ati tugiye gushyiraho amaselibe undi akavuga ati we na amafamiye uje ibi byo guhindagurika kw'inzego bazashaka ikintu kiri uniform ku buryo izi structure z'itorero zikora neza zishyirwaho kureba ko zishyirwaho kandi abantu bagerageza guhera ku bantu bari basanzwe bakora neza barimo niba umuntu ari umuyobozi w'urugiro akaba ari komite niba abantu inama nyobozi wari uyikuriye ari uyu kugeramo rero ugatangira ngo nge kubera ko nge uje ndashyiraho abantu banjye cyangwa ugatangira ukumva ibintu byinshi buriya nge ahantu henshi nagengera abantu bahita bagusanganira kanaka no muruzi kanaka nakigenda uyu nguyu yanakuvuza utaranaza ibiki ibyo bintu by'inzangano n'ibiki umuntu akwiriye kubyirinda yicare arebe izo zego azubake ashingiye ku byo yari asanzwe noneho cya kabiri twari dusanzwe dufite twese nk'itorero ni ikintu cyo kumenya ngo content substance ikintu cya discipleship kumenya ngo aba bantu bari mu bice bitandukanye noneho barahabwa iki ibyo rero ni bya bindi tuvuga gukora plan uhereye ku bya kera ibihari gahunda bari bafite noneho gushyiraho izi gahunda ndavuga icyerekezo cya rusange ariko na cya buri gice turifuza ko abatsinda abubatse ngo bageraha iki noneho no kwiga ibizakorwa mu bintu by'amaprogramu yo gufasha abantu mu byo bakora amahugurwa y'abaririmbyi amahugurwa yabubatse ngo ibintu byose bijyana no gufata abanyagice baziga gute bagiye gushinga ingo ibyo byose rero ubonaga birimo ikintu mbese kitasobanutse no kubishyiraho gushyiraho ibintu byitwa systems ibintu by'amaprocesses bisobanutse binasa kugira ngo abantu ari byo bita ngo byibuze umuntu arazi ngo urugendo mfite ni uruhe nzakora iki rimwe kabiri gatatu intambwe kugira ngo ngire baranshaka wiki kuva rero umunyagice no kwinjira mu mirimo ibyo byose rero bigomba gutekerezwaho ikindi kibazo mfite kirabaza ngo uramutse wicaye hagati yabo bombi ari abayobozi bashya ndetse n'abayobozi bavuye mu nshingano bakoze muri ya myaka yose bubatse bya bindi twabonye uyu munsi itorero riraho riri nubwo hari ibyo mwavuze ati abantu bari bakeneranye n'ibihe harimo abibihe byari bimaze gusiga hari abagize n'ubuhamya bubi ariko abo bose baracyahari hari n'abavuze ati byibura harimo n'abakomeje kurinda ubuhamya bwabo kandi bakinavugwa neza n'uyu munsi bakitwa abapapa b'umwuka w'abantu bamwe na bamwe ariko noneho hari n'abandi bashya baje uyu munsi ugize amahirwe ukicarana nabo muri sale imwe bakaguhamo speech n'ibiki wabasaba abo bantu se no kubavugisha ko byaba bigoranye kuko ibibazo bafite biratandukanye abavamo abatekereza avuga ati naravunitse cyane naraye amajoro buriya bamwe ndabazi n'ingo zabo zisa naho zari zigiye kurindimuka kubera ko yabaga mu itorero ijoro n'amanywa abubatse insengero abagize bavuze ubutumwa barahari we rero ikibazo afite ni ukuvuga ngo iri torero rirampemukiye pe ntabwo rihaye agaciro ibyo nakoze navunikiye ubusa none ndahananutse abantu biri kubifata nk'ibintu bisanzwe kubera ko imibereho yabo igiye guhinduka abo ngabo bari kuvamo umuntu wahembwaga amafaranga runaka agiye kubona nk'icya gatatu cyayo yari afite abana mu ishuri ma prive ari abantu bafasha bari bafite status ni ukuvuga icyubahiro n'agaciro runaka kuko umushumba nanjye ndi umupasitori mukuru w'itorero iyo umushumba yinjiye ngomba kuva ku ntebe ndamwubaha ndamusuhuza muha umwanya mubaza nubwo ari njyewe wari ugiye kwigisha ndamubaza ni ndigisha cyangwa mbaha umwanya urumva ako gaciro mu bantu n'ibindi byose ari ibintu byinshi agiye gutakaza ntabwo ari gutakaza agaciro kuvuga ngo ni agaciro afite ariko icyubahiro cya pozisiyo agiye kugitakaza arimo arasohoka ibintu byinshi birimo birahinduka bijya hasi imibereho uburyo yabagaho
nibindi byose no kumva nyina he mu kibuye yatawe motivation ritore ndarikorera se kugira ngo bimarire iki yumva nyine yanakwicariwe mu rugo avuga ati bizagenda iyo byakabaye ibyo birumvikana ni reaction normal umuntu umeze gutya nani washaka kubishushanya ngo avuga ati nta kibazo ngo nguka w'Imana ngo nibutu utwara n'ubutegeka twe kubispiritualiza ni ibintu bibabashe cyane abenshi bari mu cyo bita ni barunamye bari mu kiriyo bari mu buri wa mwanya wo ku loss ibyo bita pact no kumva witse mu marira menshi mu gahinda ubwo batabigaragaza ibyo rero ni igice kimwe aba bashya binjiye bo bafite ikindi kintu bafite impungenge nzemerwa nzashimwa ese uburyo ninjiyemo ko ari aba questioning ko bafite ikibazo ari nabibaza nuba gushyizeho nabona nubwo tumwemeye none wowe turakwemera nkandi bafite ibyo bibazo aribaza ese abakristo aribaza ku maturo bazatura ko abantu iyo bashaka kuguhima mu itorero bafunga amafaranga ni ninjira muri itorero ryatangaga miliyoni ugasanga bibaye 200,000 biragenda gute nibwo buryo bwonyine bashobora kungubita kugira ngo basabote ubuyobozi bwanjye ese baza byita kuyoboka bazaza twikirane dukorane umurimo ibyo byose nizo mpungenge bafite none ko bicara hagati yabo babwira ngo iki kuko bafite ibibazo bitandukanye aba mbere ntekereza ko message cyane cyane umuntu yabaha njye reka mvuge ko ari mu buryo ntabwo bishimishije ni ikintu kiri prophetic nari maze iminsi ndi kumva bavuga ngo ubuhanuzi bwa kanaka ngo yavuze ko ngo amakoti agurutse yavuze ko aba bantu bagiye kuvaho iyo bibaye arabakubwira ngo byari byaravuzwe birasohoye imana inyuje y'ikinyafu umuyaga nyine w'imana urahushye ukuyeho nyine urahanaguye n'imana ara bamwe babigira mbese bavuga muri ubwo buryo ariko nge ndemera ko niba umuntu yari bisubona yarakwije byose ariko nawe akagenda nekeza ko yabyakira nk'igitambo ye kufata nka injustice abifata nk'igitambo aha itorero kuvuga bya birondwe na babandi badashobotse bari barimo yumve ko abaye igitambo cyabo ni nkaho yabafashije gusohoka sorry kujyana nabo yumve ko yabaye igitambo kandi yiha Imana tujya tuvuga ngo Imana icungura imibabaro yacu yakomeze yibuke wa muhamagaro Imana imuhamagara mbere y'uko aba umushumba kandi akomeze twumve ko imbere y'Imana Imana ireba mu mutima kandi imitima yacu bireba ngo murinde imitima yacu yanyu kugira ngo ibyo kuko iby'ubugingo niho biba icya kabiri aravuga ngo mwirinde tagira umuzi wo gusharira umera ukabahagarika umutima abenshi bakagumana buriya Dawidi byamubayeho ntabwo tushaka kuvuga ko Izaya ari sawundi ariko turavuga ko umuntu usohotse kandi yumvaga wamureba n'ubuhamya bwe n'ibindi byose yari akwiriye kubamo ugiye agende mu buryo bw'Imana imibabaro ya Kristo ukuno Kristo atagumuye igice kimwe cy'Abisirayeli bo mu gihe cye ngo uvuge uti tugiye gutangira ikintu cya movement yari nabonagiye mbona mu yandi matorero byabayeho bagahita bajya gushinga andi bikaba itorero ugasanga ribereyeho kurwanya rya rindi ti turabisenya tubibure nka wa mugore avuga ati umwana muzane tumucemo kabiri reka twe kuba batu mugabane tumucemo kabiri ahubwo dushyira imitima yacu kuri uyu muntu usohoka ku Mana kandi Imana ikomeze bomure ibikomere none ibaha imbaraga zo gukomeza umuhamagaro uwo muhamagaro ni uwuhe nivuga butumwa icya kabiri ni ugukomeza imitima y'abakristo kuko abakristo bamwe bashobora no kubayoboka bahatirika umushumba wacu none ibingibi turabyihurira tuzakuzana amatora mu rugo buriya ntabwo umuntu w'Imana ye kurwana iyo ntambara mu mubiri aba bantu ubayobore mu buryo bw'Imana no kubohereza mu itorero noneho umuntu agasigara yiringira Imana ko Imana izamufasha muri za dega zose buriya ari za dega zigiye kuba arabunsi bari bafite amakredi
yibaza ngo nzayishura gute ibyo rero ni n'ukuryamo dasinziriye ariko twizera Imana nibyo twajyaga twigisha abakristo kandi abo ngabo bamwe twabigishaga badafite akazi barabirukanye kera baburana babwirirwa ati mwiringira Imana ubwo rero rikabiza tugarukeho iyo twigisha abakristo ibyo mwabwiye abakristo babwira ko ari Imana y'ibihe byose Imana y'ibihe byose Imana idakangwa n'amapfa nako n'ibihe bya corona ndaguma mu rugo iyo mana niyo namwe musenga no muri iki gihe cyanone mukomeze kumana kandi kindi niyo wakumva ibintu buri abantu harimo abantu bari kuvuga amagambo y'ubugome cyane kandi bumve bagende ushobora no kumva bya bindi bisonga ariko fata umutima nkuko Kristo bivuga ngo yarababajwe ariko niyakangije nago yigize atanga igisubizo kibi ahubwo tubabare mu mana twititaye kuri bya bindi abantu bavuga ngo nasigaye agenda n'amaguru uretse na n'indi ifite tuzamuha umuntu yishingikirize ku mana kandi igihe cy'Imana nikigera Imana izamurwanaho muri za damage muri bya bibazo byose bafite kubera gutakaza wa wundi undi navugaga udashobotse kuko rabo dufite rwose bari barangiritse bikomeye ahangaha mu kibaya ni umwanya wo kwihana no kugarukira Imana nibagarukire Yesu nibaze bakira ubugingo ibyiza nuko watakaza akazi ariko ukabona ubugingo nibaze kumusaraba bihane hari abantu bakomerekeje abantu benshi bahutaje abantu umwe yarambwiye ati kanaka yarambwiye njyewe ati wowe nakwereka ibintu bagiye bavuga bibi cyane bahutaje abantu benshi ni igihe cyo gusaba imbabazi no kwitunganya n'Imana byibuze babana b'ubugingo n'ibindi none bakabona nabo bazabisengera kuko bungo sinzi niba n'ikimana yabapimira uko ikimana ishaka cyane n'ubugingo bwabo mbere y'ibindi niho umwanya wo kwitekerezaho no kumva amasomo kwiga ndetse Imana muri iki kibaya ndakuramo iki none Imana cyabafashirizemo abashyashya nabo ntekereza ko nta mwanya wo guta bagenda bisobanura ari umuntu ugenda aho kugira ngo winjire ukore iby'Imana igushakaho ugatangira Imana yarabimbwiye turi mu cyumba muri 98 tubifurije umugisha w'Imana bakunzi ba Nkundagospel turi kumwe na Pastor Joseph Nyamtera tumuye ikaze mu kiganiro cyacu muri kumva kwijwi ndi kuvuga si iryo nsanganwe muranyihanganira no gahika grip Pastor twishimiye kuganira namwe mu kiganiro cyacu uyu munsi kibakivuga amavugurura ari gukorwa mu itoro rya Pentecôte mu Rwanda ADEPR icyo avuze ndetse se ni igihe cyayo kuko yarakwiriye turaza kuba tureba n'icyo dusaba nyina abayarimo n'abayakorewe kuko harabo yagezeho bose abo ngabo bararebwa ariko mbere yuko tugira byinshi tuvuga tubaye ikaze muri iki kiganiro murakoze cyane Nkundagospel murakoze cyane rero mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu dukunda gutangira tubanje gusenga mwadufasha dusenga ndajya mbafasha mikoro Mana turagushimiye ku bw'uyu mwanya tujye kuganira n'abanyarwanda tuganira ku itorero turazi ko ari iby'itorero bimwe na bimwe bari ibintu byaryo ariko ari n'ibyo abandi bantu bakeneye kumenya turifuza inama zituruka kuri yo kugira ngo zidufashe no muri iki gihe cy'amavugurura Mana kugira ngo dukomeze kureba Imana kandi dukomeze kubana neza Mana tumenye icyo dushakaho kandi abari icyo tuba icyo dukora urakoze data twese uhoraho mu izina rya Yesu amen amen nijoro nakurikiye amakuru ubwo mvuze nijoro ubwo ushobora kuzareba ikiganiro waratinze kuri RBA umuyobozi mukuru w'itorero yavuze ko paruwase zavuye kuri 411 mu Rwanda zigera ku 143 mu mujyi wa Kigali zavuye ku mubare ntibuka zigera kuri 12 biragaragara yuko impinduka zabaye cyane uture 30 ntitugihari hasigaye uhindembo 9 ubwo nabadukoragamo nabakoreraga muri izo ndembo za mbere nabo ntibajya ruko zareshanu ndetse no mu buyobozi bukuru naho habaye amavugurura hari imyanya imwe n'imwe itagihari nkuko byatangajwe mu mavugurura ndetse ugasanga no ku midugudu hari imidugudu bavuze umuyobozi yavuze ko itazagumaho kuko itarifite aho ikorera bisaba yuko ibanza gushakirwa aho izakora nyine hagaragara basanga basengera mu nzu z'abantu cyangwa se kumwe bajyaga batangira imidugudu itaragira ahantu hagaragara nyine ikorera iyo nayo ntigihari amaparosi rero murabyumva ko yegeranije uko bikorwa uko nguko
biragabanya umubare w'abakozi biragabanya n'ibyabagendagaho n'ibindi nk'ibyo ngibyo ubwo na amavugurura amwe namwe amaze kugaragara yakozwe mu rwego rw'amategeko ntibiraza mu buryo bwa administration ari bitarubakika ariko tugeze aho ngaho mu buyobozi no tukire amavugurura ari gukorwa nkawe pastor ubona yarakwiriye nibutse ko pastor Nyamutera asengera muri ADEPR mubona iki gihe cyari gikwiriye muri amavugurura yego ndabona igihe cy'amavugurura cyari cyararenze kuko amavugurura ubunago ari ubwa mbere abaye ari abantu benshi bazi amavugurura yabaye muri ADEPR mu gihe cya za 1996 ayo ngayo wenda atandukanye naye nabwo yarakwiriye ntago mbona ko nariya ya mbere wenda ikibazo cyabayemo ni uburyo yakozwemo ariko kuba abanyarwanda bari hanze baratahutse abari mu gihugu bamwe barahunze noneho amatorero agasigara atari kumenya neza uko abaje n'abariho n'abagiye uburyo yasubiza ibintu cyangwa yashyiraho ibintu bishya byatuma inzego zishyirwaho imirimo igahinduka yewe n'imiterere y'itorero ubwaryo yagombaga guhinduka ariko icyo gihe hagombaga amavugurura gisi nabona ko ari igihe yagombaga kubera ahubwo byagombaga gutekerezwaho na mbere jenoside itaraba jenoside yakorewe abatutsi kubera ko umuntu wese yagombaga yabonaga ko kuza abo hanze batahuka n'abari mu gihugu wenda bo ntabwo yabonaga jenoside yakorewe abatutsi ko izazamo hagati nubwo wabonaga basore bari kugenda n'imipanga n'ibiki ubonaga ko bizabyara ibibazo ariko ntabwo abantu bari bazi ko bishobora kugera kuri buriya bukana nk'uko byagenze ariko icyo kuba kudatekereza mbere ngo tuvuge ngo hagiye kuba abanyarwanda batahuka harimo abapastori harimo abavugabutumwa harimo abaririmbyi bizagenda gute ibyo rero byarakerewe bituma amavugurura aza nabi ku buryo n'uyu munsi turacyari mu ngaruka zayo aya ngaya nayo yarageze igihe nabaye muri komisiyo yo gukumira no gukemura amakimbirane muri ADEPR nayiyoboye imyaka ibiri natwe twarapropoje amavugurura ariko amavugurura twaproposaga nuko twarebaga ibibazo bihari urabona ni nabyo turimo habaye intambara nyinshi muri ADEPR krizi y'ubuyobozi krizi y'imiyoborere abantu bamwe bavuga bati abantu batuyobora ntabwo bacyujuje ibisabwa kugira ngo bayobore itorero muri iki gihe dukurikije abantu twari dufite n'ibihe aho byari bigeze ikindi nanone inzira zituma umuntu yinjira mu buyobozi ishobora kuba zirimo ikibazo muri process inzira abantu binjiriramo kuko hari abantu benshi bajyaga bishakira inzira bamwe bagaforsa bagasunika abandi kumva amakuru avuga ngo akana ka barabiguze ukajya kubona ukabona uko biri kose ari ikibazo cy'inzira ubwayo none ikindi kikaba mu mategeko amategeko ya ADEPR uko yari ateye uko bavuga bati dufite ingingo izi n'izi n'izi wenda kubashumba n'abakuru b'itorero umuntu nakora amakosa aya n'aya yamburwa inshingano ku buryo atakongera kuzigarukaho ibyo nabyo warebaga izo ngingo ubwazo ukabonamo ari ikibazo reka wenda ntange urugero hari igihe bavuga bati amakosa y'ubujura umuntu aramutse yibye amafaranga y'itorero yamburwa inshingano ariko iyo wambuwe inshingano uba usezerewe no mu kazi kandi ntabwo bya bindi byo kuvuga ngo ni umuhamagaro ni igice kimwe ariko mu bundi buryo uyu muntu ari mu kazi kamuhemba gatuma agira imibereho none iyo umusezereye ibibazo nibyo twagiye tugira noneho ninde wemeje ko yibye ni mu rusengero auditi yakozwe n'itorero ariko yarangiza akajya kurega muri inspection du travail avuga ati barambishyiye noneho ikibazo kiraza kivuga ngo kugira ngo umuntu yemezwe ko yibye igomba kuba bijya muri pariki ibintu byo kuvuga ngo ni ibintu byo mu itorero bigomba kujya muri pariki noneho umuntu akaburana agatsinda cyangwa agatsindwa noneho icyemezo cy'urukiko akaba ari cyo noneho finale noneho ikibazo bizakorana gute mu itorero kivuga ngo umuntu aribye turamuhagaritse noneho mu rukiko nibemeza ko ari umwere ko atibye urabigenza gute ubwo ibyo byose byagombaga gutekerezwaho kuvuga ngo okay niyiba ninde uzemeza kugira ngo ibi byemezo bifashwe bibe bifite imbaraga
zishingiye ku mategeko. Ibyo rero byose ayo mabwiriza y'amategeko babonaga ko harimo imyenge myinshi nabyo bigomba gutekerezwaho. Rero mbona ariyo byagiye bidutera ibibazo byinshi, intambara za buri kanya, abayobozi bagiyeho abandi bakabanga abandi bakabarwanya, muveho ibintu byo mu itangazamakuru, ubuhamya bukagenda bukangirika. Muni yareba ADEPR natwe abayirimo ukumva biguteye isoni zo kwitwa umupasoro muri ADEPR. Ari nabo nageraga nko ku kibuga ko ngiye nkorera hanze, noneho avuga ngo ukora iki, ndavuga ndi umupastori, bavuga nk'umuntu wenda yiyinteresa, avuga ngo hehe uri umupastori muri itorero navandi muri ADEPR akazi. Nibyo se ukabona ko ari nk'ikintu kimwajije ari ikibazo? Urumva rero twari tumaze kuba ikibazo abakristo bibaza saba abayobozi bacu bo mu binyamakuru buri munsi, ubu tugenda tubibera kumva ngo uwo amafaranga yabuze, abandi bati ntabwo tubizi. Ibyo byose rero byarigiye tubaze guhinduka umwanda. Umuntu wese umukristo umupastori wese yumvaga hari ibyahinduka. Ubona rero aya mavugurura aje harimo navuga ngo abamaze kugaragara bagiyeho, tuvuze ku ndembo nibo bamaze gutangazwa abashumba b'indembo nsha uko ari icyenda. Byaragarutsweho byaranavuzwe cyane ngo ni amaraso mashya, kuko abari barabaye muri bwa buyobozi bwa mbere bwose ntawagarutsemo. Ubona bari buze kwitwara gute? Nibiki bakwiye kwibandaho bakabishyiramo imbaraga cyane? Icya mbere kuba ari amaraso mashya, harimo ibyiza byiza kuko buriya abantu ibihe turimo byagiye biduhindukana ku buryo bugaragara. Turi mu gihe cya tekinoloji, ngaho isi irimo iregerana cyane, ibintu byose birasaba ko umuntu uba ufite icyo bita exposure, wumva neza ibintu byose, ukumva isi ukuntu ikora, ukumva igihugu, ukumva politiki y'igihugu, ukumva iterambere, ibintu byose biri kuba, ukumva context turi gukoreramo. Ibyo byo ni ngombwa. Kuba abantu bashya baragiyemo ni byiza, bakaza bakiri batoya nabyo ni byiza, ariko ikibazo abantu benshi bagiye bibaza ni ukuvuga ngo aba barimo bose kuba baravuyemo, ugasanga ku rwego rw'indembo no ku rwego rw'uturere baravuyemo bose, wenda nibyo byagiye bisa naho bikakamura abantu. Noneho umuntu akibaza okay, araba pastori nanjye ubwanjye iyo uza kuma ADEPR ngo nyiyobore ntabwo nari kukwemerera. Harimo kamema abapastori umuntu wese n'umwana azi ngo barimo badakwiye, bamwe nuko ibihe byabasize baratakaye kareba rwose n'ikoti yambaye ukabona n'iriki nyine ni rya rindi ridakwiriye ko umuntu ahagarara imbere y'abantu, ibitekerezo n'ubwenge bwe n'amashuri ye ukabona biri hasi. Harimo n'abandi bari bafite ubuhamya bubi cyane, bubi kabona umuntu n'umupastori ariko nawe ubwe sinzi niba yiyemera ibintu yakoze iki yari vuruguse, abantu bamubona mu bintu byose, bamwe bakavuga bati uyu nguyu nawe simbizi. Ari nabo abantu ugasanga abakristo bavuga ngo uyu ntashobora kuma igaburo ngo ndyakire, uyu ntabwo yanshingira na nubwo yandambikaho ikiganza ngo ansengere ujya aranuka ibyaha. Ibyo nabyo cyari bihari. Abandi bari abantu ubona babarwanyi donc ugasanga ni ba bandi yagukubita urushyi ni abanyakamere ku buryo washaka n'ubukristo bwabo ukababura. Ibyo bice byose birimo. Noneho hakaba n'abandi beza rero beza batari abasaza cyane, kuko no gusaza burya ni ikibazo. Si abasaza cyane, bafite ayo mashuri, bafite ubuhamya bwiza, bafite imbaraga, mbese ubona basa nabo bujuje ibisabwa. Noneho wareba nabo baragiye aho ni ibibazo rero byavukiye. Njyewe mu ruhande rumwe uravuga uti okay, abantu bari kubishyira mu bikorwa bashobora kuba wenda baratekereje bati niyagenda bamwe abandi bagasigara ibyo bintu biraza gusobanuka gute, birazana ibibazo. Bamwe baravuga bati turaharenganiye kugenda bose, wenda hari ikintu bigabanya cyo kuvuga ngo ni iki gituma njyewe ngenda ndagasigara.
wendi cyo nako kirimo ariko nanone abiza na nabari yabandi bose nako mvuga ngo nababi uko harimo nabakuze harimo nabagize igiye cyasize abo ngabo niho none ikibazo kiba unakavuga ati okay none institution irimo abantu bose bashya buriya iyo abantu batavanze baba abantu bafite experience bamaze igihe abakristo biyumvamo cyane bemera cyane bakunda bishimira cyane bafite icyo twita ubutware bwo mu byo kumwuka spiritual authority iyo rero babuzemo hari abantu benshi bihungabanye none abashyashya baje babura umuntu bafata kuboko avuga ati ndatukwinjize dore aha ngaha no kuko bigenda dore impamvu ibi bikorwa muri ubu buryo buryo byatangiriye mu gihe cy'abamisioneri mu buryo ubunubu abantu bafite amateka iyo bavuyemo kandi bakavamo basa naho basezerewe baguhindukana bamekonto bahinduka bashobora kuba barakare noneho kuyobora k'uyu mushya bikazaba ikibazo niwe ufite abantu ubona batishimiye bafite ibikomere byinshi kubayobora bizaba ikibazo icyifuzo cyari uko umuntu ugiye ko ari mushya n'uwa kera bafatanye bakicarana bakakinama ntabwo ari ngombwa ibi by'inzego ni uburyo bw'imirimo ari ryo twita institutional memory no kuvuga ngo wa muntu wahabaye natwe dufite umukontable iyo umushumba mushya ziko abashumba bajya babahindura yumva afite amahoro kubera ko asanze wa mudamu n'iki bagutuma bakakubwira uri umushumba mushya bakavuga bati tubwira amateka iri torero kandi turabisaba idokima mu minsi ibiri urabikura heza ariko iyo ufite umuntu wabanje mukorana neza aguha amakuru yose ukeneye kandi n'ibyo udasobanukiwe akagufasha icyifuzo rero niyo yakagombye kuba ubwo bufatanye hagati y'aba mbere bari bahari nabashya nicyo cyifuzo ariko ntago nzi niba bizakunda bitewe n'iki kintu cy'uko uburyo bagiye bafite ibikomere byinshi bavuyeho jya mu mwanya wawe ukora ibyo ushinzwe ginda wicare wegeranye itorero koresha inama utangira imirimo ariko noneho bafite inshingano nini cyane kuri aba ngaba bavuyemo yo kubasanga kubomora kubafasha kubaha agaciro no kububaha bitewe rya shyamba batemye cyagiye yagihuru hahandi barimye imishike bagomba kubahita ona tu ona kuhumuna agaciro bitewe na contribution ye bakwiriye kububaha bakwiriye kubafasha none se niba imodoka yagendagamo ni wowe uyifite ya Prado arayikubonamo kuki se utanyura iwe niba muturanye uvuga ati reka tujyane gusenga urashaka ko bamubone n'amaguru kugira ngo noneho kuki utamutwikira buri bari umuyobozi ibyo ukoreye mugenzi wawe abakristo baba bireba kandi bazaguha agaciro bitewe n'ibyo wakoreye nibyo cyo tuvuga n'umuntu wapfushije nk'umugore akazana umugore mushya uyu mugore ntabwo aje guhanagura mama w'abana mama wabo nuriya wicaye hariya nutangira kumudenigra mukandagira umusirereza umuvugiraho umuciraho imigani ujya kubwiriza ukamubwiriza abakristo bazakwanga bazakurakarira na nicyo uzabona iyo ni Imana ubwayo sinzi niba izagushima rero abashyashya bafite inshingano yo konora no guha agaciro abo ba mbere muri bya bikomere byabo nibibuke gusapotinga uje bamusengere nibamwegere nibamudefande nibamuprotege kuko abakristo bazaza bavuga ati kariya ntabwo kabwiriza nkawe bavuga ati reka azakura nanjye niko nari meze kumuproteja no kumufasha nakeneye inama nazihabwe niba atazikeneye nta mpamvu yo kujya kwisunikiriza bavuga ati njyewe ubungu siko mbikora naramureka nakeneye inama zihabwe abona iyo support abona iyo nkunga igihe kizagera kandi azaba icyo bita harmonization abantu bazafatanya kandi muri muzagenda neza aho rero niko biba abantu bose bavuye mu nshingano ariko hari abagenerwa bikorwa abo bireba nuko ejo hari umuntu wasekeje ati mu itorero abagenerwa bikorwa n'abapasiteri mu gihe mu bindi byose bagenerwa bikorwa ari abaturage ariko mu itorero birangira abagenerwa bikorwa ari abapasiteri ariko abagenerwa bikorwa umunsi tuvuga ni abakristo aba banyetorero babandi babalayike za nama nyobozi ba bantu bajemo bazakira gute cyangwa
bo urabasaba iki babane bate na wa muntu yari umushumba yagenderaga muri izo modoka yarafite privilege yagiraga ibyo itorero imwemerari na mugenera uyu munsi hano naraho ngaho ugeze kwivuga ati birashoboka ko na salary ye yagabanuka ko kimwe cyagatatu cyangwa bitatu bya kane bikagenda araho ngaho nyine baramubona ibyo yarafite byose ntacyo bifite yari umushumba bashobora no kumara umwaka batarahura nawe ariko umunsi ari ku mudugudu niwateranira buri munsi abo bakristo bo yanama nyobozi isanzwe y'abadiakoni bo barabana bate n'uyu muntu icya mbere cyo barabana nawe bakurikije uburyo yitwaye mbere tujya tubwira abantu ngo nuzamuka urwego ujye usasa n'akamatera hasi ako kwidunda mu gihe wahirimye abangaba bahari n'ibintu bitwigisha nako umuntu agomba kuzamuka ngo utangire kugenda bumva warabaye igitangaza abantu bose basuzugura iyo umuntu yabayeho gutyo mu buyobozi bwe agomba kwitega ko abakristo nabo bazabanza bakamwishuza ibyo bihe byose nuko yari ameze nabyakire abyitegure ntabwo agomba kugenda nziko abakristo bazaza kumuhobera bamuhe podi kandi niba atayimuka nawe abumve kuko yababibyemo icyo yabashoyemo nicyo asarura mu gihe kibaye nk'uko ntabwo umuntu agomba kudimendinga ntabwo agomba gushaka mu bantu ibyo utabahaye niba warabahaye agaciro uri umushumba uri regional uri mu karere abakristo byanze bikunze bazaza biri otomatike ariko niba ngereka mvugene no mu Rwanda rw'abakristo twebwe hano Masaka tutuye hafi y'ibitaro sinzi niba ari ukubera ko nyine ari uko bimeze tumeze nk'ivuriro itorero ngembamo Masaka riranshimisha cyane hamaze gutambuka bamwe n'abashumba baje wenda mu mugisha nuko nabo bagiye bakora neza iyo babaga baje babaduhaye njye nabonye abakristo bacu icya mbere baca bugufi cyane uje wese baramwakiriye kandi bamwakira neza ntawe nigize mbona agenda yavuga ati ari bagende oya nibyo nabonye hano Masaka ariko ahandi nagiye bibona ukuntu umuntu bamusuzuguye bamwereka ko ntacyo amaze rero ntekereza ko aricyo cyifuzo n'ijambo ry'Imana riratubuza cyane araba Imana yakubise kubera ko bishimye Isirayeli yari ku nkoni Imana yavuga ati ndakukubitiza akabwana ntabwo rero umuntu w'Imana uwo ari we wese yemerewe kwishima no guseka no guselebra iyo ubonye nubwo yaba ari wa wundi umeze nka shitani yageze hasi ku itapi ntabwo wemerewe guselebra ngo ukore ibirori ngo utangire oya tugomba kubaha aba bene data abashumba barabashumba baje ikindi ni akantu kari triki akantu kameze ukuntu urabona nk'ubu umushumba yitwaga Revera ni titre y'icyubahiro iyo umuntu abaye nkatwe bakuru b'itorero batwita pasiteri noneho wareba nk'ubu umuntu wamwitaga ngo Revera yazano turagenda twakire pasiteri kanaka buriya uba ushaka kwerekana ngo warahananutse ntabwo ukiri muri wa mwanya ariko biriya ni ibintu nabyo ngiye mbona bibabaje ngiye mbona iri titre ya Revera buriya ari ibintu bimwe nk'ubu umuntu yabaye ambasaderi bakomeza ararihorana umuntu ari abantu bita honorable kuko yabaye umudepite ari amazina amwe n'amwe agombye kugumaho ku ni titre y'icyubahiro tukiri aho ngaho umuvugizi nawe yavuze ko wigeze kubigira icyo cyubahiro cye yakigumana yanabyitwa kuko Revera ntabwo ari titre y'akazi ntabwo ari regional ntabwo ari district overseer ntabwo ari ni icyubahiro abantu bahaye umuntu ntabwo mbona impamvu waba uri umukristo wabona uyu muntu ukavuga ati pasiteri ukanga kumwita mushumba mushumba na mwarimu ni umushumba kuko aragiye abantu b'Imana ngenekereza ko icyo kintu abantu bakigumana umuntu ukamwita mushumba ukamwita Revera biramufasha cyane kuko ni umwanya yabayemo kandi nta n'icyo byangije icya kabiri ni aka gaciro tumuha musuhuza kumusura kumwegera
byanashoboka twibwe abakristo twigishijwe kwita ku bashumba bacu nako ari ikosa kuvuga ngo nari mfite imodoka eshatu mu rugo imwe narayitwikiriye ihema niba umuntu yaragendaga mu modoka Imana igakora ku mutima wawe ugafata kaka korona ukavuga uti muri izi modoka zanjye eshatu mushumbakira akaba kagufasha muri iyi minsi sike Imana ni gushumbusha nigira icyo ikora wazakansubiza cyangwa ukagumana njye numva ntakosa ririmo ikibazo ni ukuvuga ngo nta kundi gutanga icyacu mu rusengero najya kukihera wa mushumba wanjye wa kera oya umuntu yagitanga ariko niba ufite support ukabona umushumba afite abana umunani kuvuga ngo umwana wawe umwe ngiye kumwishyurira ishuri kugira ngo nkorohereze ubashe kwikomeza n'imirimo y'Imana ari ikibazo kirimo hari n'abanyamafaranga tugira ese uvuze ngo mushumba ndabizi ko numvise amakuru ko ufite credit ndakwishyurira amezi atatu cyangwa nababaga mu nzu bakodesha kuko nyine bakodeshezwaga n'itorero akaba nanze afite kumwishyurira rent ubukode bw'amezi atatu cyangwa ukwezi kumwe niba ari bushobozi bwawe ko bungana ukamuhimwe ibyo numva ari agaciro tuba duhaye abakozi b'Imana kandi nabyo Imana izabigira mu mugisha rero ku bantu batoya nakumvuga batoya ndavuga abakristo basanzwe icya mbere gikuru ni ukutajya mu birere no kuvuga amagambo barumva nibarebe nibumve njye numva Imana itabyishimiye nubwo ari babandi nyine tuvuga ko bari bameze nka shitani mu murimo ntabwo tubyemerewe icya kabiri ni ona aka gaciro icya gatatu ni inkunga ishoboka ishobora gutera bene data turi kuganira na pasiteri Joseph Nyamtera bibutse ko afite doktora muri ibyo by'ubujyanama ndetse na n'ubuyobozi twabigarutse ubushize turi mu kiganiro kigamije ubujyanama n'ubufasha muri ibintu by'amavugurura kugira ngo atazagira abakomereka pastor iyo uri kuvuga ibyo ngibyo ati bazakomeze bamwiterevera ntacyo bitwaye cyangwa mushumba bashobora kuza bari ku mudugudu wewe na pastor usanzwe mukuru w'itorero usanzwe numvise ko n'imidugudu bayihindura amazina ngo ni kwitorero ntakiri ku mudugudu guhamagara revera hari pasteur responsable adafite iyo titre samuha urukuntu byica mu mutwe wa wundura aho ngaho usanzwe uhari twibuke ko turi kuvuga ku bintu biri philosophique cyangwa se biri psychologique cyane ubona nta mbogamizi byazagira kuri wa wundu uyoboye aho ngaho ntiyazagira ngo nkoreshe mvuge ibanga igihugu bati mufatanye arimo oya ntago byashoboka icyambere cyo muri aya mavugurura urikije ibyo umuvugizi ari kuvuga bavuga ko umuntu azayobora umudugudu azitwa umushumba ntabwo bya bindi byo kuvuga ngo umuyobozi w'umudugudu ni pastor gusa azitwa umushumba w'iryo torero no kuvuga ko niwe mukuru kwitwa umushumba nabyo biramufasha kugira ngo uriya wundi atitwa umushumba wakitwa pastor ibyo ngibyo wenda birakemura ikibazo kimwe ariko niba uyobora ukikanga kundi bamwise izina riruti ryawe ntabwo ari ikibazo kijyana n'ibi kibazo turimo ni ikibazo cy'umutekano muke na za complex mu nabayifiti bisanzwe kumva ko abantu bakuruta none se kuba barakugize umushumba no kuva kuruta abandi kugira ngo bakumva ko uri hejuru y'abandi ahubwo bavuga ati Imana iramamagaye ari bya tubona batimoteyo bari abana ariko ahabwa kuyobora kandi birava ngo niyakagira umuntu hinyura ubusore bwawe nakuvuga ngo si imyaka si experience umuntu amaze sa matitre kuyobora ni inshingano responsibility nawe ejo bundi wavaho akaza undi genekereza ko ibyo bisanzwe ari complex abantu barwana nayo bifiti ntabwo ari ikibazo cyo kundi muntu agiye kwitwa umushumba ni ikibazo cyo kwiyakira iyakire wakina inshingano zawe uzikore ahubwo reka ngubwire n'umutego ibyo bintu bizanaba hari igihe uzagera aho uzagera muri aba bashasha ubone ko abantu bangana no kugira n'icyo bakubaza bakajya bigira kuri wa wundi uri aho ngaho bakagenda wicaye aho ibyo ni ibintu bisanzwe bizagenda biza uko bakubona ni wowe ugomba kubona imitima yawe urumva abantu babazaga Yesu bamubaza ngo ni butware iki
ubutware gifite ubwo butware abantu barabubaza bagiye kubaza wowe donc merita dushakemo I credibility dushakemo none tukwizere tukuyoboke dukurikije merita bana kuvuga ngo ninge bashize kandi bazajya kuri wa wundi ariko wowe mu gukura ubuyobozi bwawe niwe uzatumana niho baguha agaciro kawe bitewe n'uburiwe ntabwo ari intebe wicayemo kuko byana nabaye na mbere hose ari n'uwitwe umushumba revere ariko akagira undi muntu n'umudiakoni ariko umurusha ibyo bita autorite spirituelle niyitwe ngo we ni regional cyangwa iki uri revere ariko akaba undi muntu ukurusha ingufu zo mu mwuka zo mu bitekerezo ku buryo abantu ariwe basanga ibyo rero ntabwo ari titre nacyo twaje uyu munsi rero tuganira birashoboka ko ayo mavugurura ashoboka ko hari abo yagize ingaruka abana babo bakozi b'Imana ndetse n'itorero bashobora kuba bari mu mashuri bigaga uyu munsi ishuri yigaga ashobora kuba atazarisubiramo kubera ko icyatumaga rijyamo ntikigihari ubushobozi bwatumaga rijyamo ntibugihari amazu bari batuyemo bashobora kwiyimuka bitewe n'uko uwayabakodeshezaga n'uwabafashaga kugira ngo bayabemo ntabwo akibikora n'ibindi n'ibindi ku miryango ubwo ndi kwibaza imiryango irabyitwaramo gute yabo bakozi b'Imana bavuye muri izo nshingano kugira ngo idahungabana ikaba yanatakaza ibyiringiro by'agakiza icya mbere cyo byose byinshi bizaterwa na nyirubwite niba wari umushumba uko utashye mu rugo icyo uzinjizamo kizagenda uko abo mu rugo bazagifata ibiri naturele wagenda ubabwira ngo mwakire ibyabaye mwumve ko ari igihe Imana yashimye ko mba muri uyu mwanya ayo magambo arafasha ariko ntabwo avana wo gukomereka ikintu ngiye maze kubona nakoranye n'abashumba benshi n'abagore babo iyo umushumba yagize ikibazo wenda n'iza ntambara zo mu itorero wenda umukuru yahimye nk'umwe akamuta yo kugiye ngiye za kayangana za hehe umugore akomereka kurusha umugabo abana bo bakakomereka inshuro ebyiri cyangwa eshatu noneho ibyo byo ntibisanzwe ariko ikintu gishobora gufasha ni nyirubwite niwe wa mbere uko bazamera cyane cyane nubwo ubwa mbere bahita bumva ishyano ryaguye bahananutse bazarakara bazavuga itorero nabi bazarivuma kandi naize yabyumve uretse nabo ngabo hari no mu bashumba bamwe bazamuvuma iteka ariko umuvumo imivumo abantu batuvumye ntabwo ari byo tugomba munagomba gukora icyo bita the right thing munagomba gukora ibyo agomba gukora kandi ashyigikiwe n'Imana niba ari cyo dukora ubwacu ugomba atari Imana idukoresheje imivumo iradufata ariko niba ari Imana yagukoresha ikintu rimwe kizaza kigira ibyo kigisenya imivumo ntabwo idufata bihinduka ibintu by'amarangamutima ariko nta kintu bidutwara amagambo azavugwa ariko noneho abana n'abagore bazavuga bazavuma bamwe bazahita bagenda bazahita bavana mu itorero cyane cyane abana buriya bakuru itorero rabaye imyaka n'imyaniko kugenda uravuga uti ndihangana ariko abana benshi genza abana benshi ba pastor mu ADEPR niyo base batasezerewe kubiza intambara za base barigende basanga mu yandi matorero ko ngiye nigisha hose abenshi mu bayobora worship baki n'abana ba pastor mu ADEPR bari mu yandi matorero bamwe barazamutse n'aba pastor mu yandi matorero kubera intambara za base izi nabyo twitege ko hari abana benshi bazabigendamo kuko umwana ntashobora niyo bamubwiye ati haleluya witeka ahimbazwe niwe watanze none aratwaye ahimbazwe ibyo ni ibyawe abana benshi bazagenda ibyo rero tubyitege kuko nibikomere umuntu adashobora kujira nivo yabo yo mu mwuka ntabwo ibemerera ibyo ariko ubunyirubwite izaterwa nayo ndetse zabakorera kugira ngo abafashe ariko mu buryo buri otomatike umwana wigaga ano King David iyo mujyanye ukavuga uti urajya muri kwihara ntabwo mbizi sinzi umwuka w'Imana uko yabangana ko yareshya kugira ngo afashe uyu mwana kumva ibyabaye ibyo bikomere bizaba
ariko uwa mbere uzabigira mu ruhare ni nyirubwite muri counseling mu kubafasha kugira icyo bita perspective y'Imana mu gusengana nabo kwicara bagashaka ibisubizo biri pratique ibintu tugiye kubyitwaramo gute ese ko twari dufite akamashini twe twararyamishije madame kwa ruzi kudoda ese ushobora kugafata nanone ukagasubiraho tukareba ko twazamura imbereho ko twaze dufite inka yacu reka noneho tuyiteho dukame noneho dushaka umuntu acuruza amata ibintu n'ibintu pratique kugira ngo twamortise shock no kuvuga ngo tugabanye ubukana bw'ingaruka uburyo bufatika noneho bw'imibereho umuntu ntaburare ngo mwagicyayi kirabutse ibyo it's too much agomba noneho kuba is adjustment ariko bitewe na nyirubwite kureba none ni gute twagabanya ubukana bw'ibi mu buryo buri pratique tufungura akabutike se tugurishe wa murima wacu tutangire business dufatanye ibi ni ibintu pratique abantu bakora kugira ngo tugabanye ubwo bukana ariko nabyo tubyitege ingaruka zaba nyinshi cyane cyane kuri babandi batari nyirubwite noneho tekeza noneho wa wundi ugenda agenda mu miryango avuga ati itorero muratundi ibintu ridukoreye kabari we noneho umobiliza complain kamobiliza umuryango uvuga ati turashize cha ubure noneho it's even worse iyo ni bibi kurushaho kuko uwo muryango wo bizaba bibi cyane ariko babandi bafite umubyeyi wabo ubaramira bafasha igikombe bazakinyuramo neza kandi nibatangira no kubona ukuboko kw'Imana uvuga ati twasenze Imana iduhaye inshuti berekana kara kwishyurira urabona ko Imana iri kumwe natwe bizatuma nabo bana n'uwo muryango utangira kurushaho kubona Imana wo kugira ngo ubone ADEPR. Urakoze rero ikiganiro tugisoreje ahanga iby'abantu bakwibaza ni byinshi ariko igikomeye muri byose ni uko Imana nyirari Imana y'ibihe byose niko twavuze hanyuma ufite icyarushije undi amuhe niko pastor yavuze kandi twabonye ko amavugura nyine yarakwiriye tugiye gusoza rero pasteur nunda dusengera kandi byumwe ariko anasengera niyo mitima yose kuko ikiganiro cyari kigamije imitima iyo mitima huye nayo mavugurura ndetse n'abari kuyakora si igihe cyo kwishimira huri cyane ngumve ko abandi batagiye hari ikirenzo barushije ahubwo ni igihe cyo kwegerana nabo mugafatanya pasteur aradusengera kugira ngo tube mu mwuka umwe w'ubumwe bw'abana b'Imana Pastor turabashimira Imana ibaho umugisha burasoza mudusenge. Murakoze cyane katusenge. Mana turasenga uyu mwanya dusaba imbaraga zawe kuri bene data bari basanzwe ari abashumba uretse n'imibereho n'agaciro bari bafite n'umumaro umurimo munini cyane wo kuragira umukumbi. Turabasengeye kugira ngo umuzi wo gusharira we kubamerana kandi barinde imitima yabo kurusha ibindi byose birindwa. Turabizi ko bamwe bagiye bavaho na mbere mu myaka yashize hari abagiye bitwara neza cyane bakakomereka bakavirirana ariko nanone bakaba hamwe bakemerera kwesa bavura akabohomora akabakiza iyo bafite n'ubuhamya bwiza bw'ukuntu abakristo bagiye babitaho bakabafasha reka rero umwanya nk'uyu aba bene data n'imiryango yabo bakiri ibyiringiro bagaruke ku Mana bariyo batumbira mu bibazo byose no mu ngaruka barimo babone mu kuboko kw'Imana. Turasenge ikomite iri gushyira mu bikorwa aya mahinduka yose kugira ngo bafashe mwami kumenya neza uko byakorwa tuzi ko muri leta ari icyo bita commission de mobilisation no kumenya gukurikirana aba bene data kuko ntabwo umuntu yavuga ngo impinduka gusa niyite no kungaruka abantu barimo ngo aze bafashemo Mana turasenga kugira ngo utange ubwenge utange urukundo ku bayobozi bari kuyobora izi mpinduka kugira ngo be kuba abatekinisiye bakora nk'ibintu bya tekinike ahubwo bakore nk'abapastori n'abantu bakorana n'Imana no kubafasha rero kandi barinde ubwoba ahubwo bari kwishingiza ku Mana bakora gusa icyo bumva gikwiriye kandi icyo Imana ibahaye Mana bafashe rero umwanya barimo rasengeye abasha rero bagiye mu mirimo kugira ngo Mana abarimo bitewe n'uko wavuganye nabo giye kuba umwanya wo kwisobanura avuga bagende bakore binjire mu mukumbi baragire umukumbi wawe kandi bawiteho baha agaciro abakoze mbere babubaha babakunda
kandi bakunda n'umukumbi bafite n'ubwenge bwose kugira ngo bashyire ibintu mu mwanya wacyo. Basengera abakristo muri iki gihe benshi bakungabanye bari muri confusion, bamwe bavuga bati ni ibiki bibaye, ibintu turimo bizagarukira he? Imana baye gutuza no kureba ku Mana, barinde kugira ubwo bubakaho ngo bamugire Imana yibagirwe Yesu, yibagirwe agakiza, batangire kwirukanga bameze nk'abasazi, bataye imitwe ngabo mu matorero ngabo bagiye gutangira yandi, abarakare bagenda bakicara iwabo n'abayobe, ahubwo turasense kugira ngo Mana umuntu wese uri mu itorero abo muyoboke wa Kristo mbere na mbere, nubwo twagira abo dukunda nabo dushyigikira, ariko tubikore nanone turi abayoboke ba Kristo. Mana urakoze cyane, dufashe rero kandi nkunda gospel, namwe ndabasengeye kugira ngo ubutumwa batanga bukomeze kuramira imitima ndetse no kuyobora kuri wowe. Urakoze Data twese mu izina rya Yesu, amen.